mwongeye kwirwa abakunzi ba Menya Vuba TV. Niba utarakora subscribe ngo ukore no kunzogera iri ku ruhande kugira ngo uzajye ubasha kubona ibiganiro biza bikurikirana buri munsi nk'uko koko twabiyemeje, twarabihaye kandi ntago tuzigera tubatenguha. Uyu munsi turi muri ka gace kahariwe ikoranabuhanga, tukaba tugiye kwigira hamwe uburyo wa downloading application igufasha kureba imiziki, amafilime, ibiganiro bigiye bitandukanye mu buryo buguhendukiye cyane kurusha uko wakoresha iriya YouTube ikaba yakumarira amayinite vuba vuba, kandi ubugira ngo nawe uyakoreshe neza ubashe kubona ibintu byose bikugeraho. Icyo ukora n'iki, ujya muri Google ukandikaho download Tubemate kabiri, ugashyiramo akadomo, ugashyiramo kane akadomo 12, uhita ukanda hariya nyine mu ishakiro, urabona ko yes, ukayisacinga ikayitizamo aho hantu ubona ahabanza hambere handitse, urabona ko Tubemate kabiri kane 12, iyo ni version ariko hari indi yasohotse, ugakandaho ukahita ubona iyi party hazaho download, ukahita ukandamo kuri aka kantu k'icyatsi urakabona kanditseho download 6.what, ugakandamo naho. Iyo ukanzemo already ihita itangira ku downloading, urabona ko aho rwose yatangiye, ukayitegereza ugategereza rwose wihanganye. Iyi application igufasha kuba wareba imiziki mu buryo bwa audio. Hari igihe uba udashaka kureba amashusho ukavuga ati reka nyi downloading mbe nyisevinze nze kuyireba. Urabona turacyategereje ko kaguma nyine dutegereza yuko irangira. Turacyategereje. Ufasha kureba imiziki, amavideo muri format iyo ariyo yose ushaka, mu buryo bwo kuba wasevinga amayinite. Urabona tugeze muri installation already ihita inajyamo. Ni ibintu biri simple cyane. Installation ukayiinstalla ugategereza rwose witonze. Connection urabona ko igiyemo application yacu. Uraza kujyamo hariya uhita urabona iriya logo yanditseho Tubemate, ahita uyibona rwose, noneho uyikandeho, urabona ko accept uyemeze. Urabona igezemo, urayireba rwose ko igezemo, urafunguye aho uhita ukanda close kugira ngo ubashe kwinjiramo fresh. Urabona ko tugezemo tudufresh. Iyo ushaka utudufresh urakurura, iyo ukuruye kamwe ujyana hirya uhita ujya muri party y'ahantu amafilime astokingira iyo waya downloadings. Wakurura ugarura hano ukahita ugera muri ya party ikwereka iki, ikwereka amavideo. Hano iyi party niyo y'ububiko, nuko nta kintu twa downloadings. Urabona ugarutse hino uhita ukanda akantu back to YouTube, then ukandikamo ikintu ushaka. Urabona hano dushyizemo Menya Vuba TV. Icyo ushaka nicyo wandikamo. Urabona amavideo yose araza, umuziki ushaka, icyo ushaka cyose ukahita ushyiramo hano ukandikamo, urayabona rwose. It will depend n'icyo ushaka. Then urabona akantu k'icyatsi kari hejuru kaga fresh kamanuka, niko uhita ukirikamo ushaka kudownloading ikintu. Za format sasa. Format uhitamo format wowe ubwawe ushaka. Urabona hari ama format hasi ya audio, hakaba za MP4 ariko zigiye zitandukanye. Harimo MP4 ifite MB nyinshi,
hakabamo igiye iringaniye, ubwo wowe ubiterwa n'ishusho ushaka na HD uyishakiramo. Hari ibiganiro biba ari birebire utabona amafaranga yo kudownloadinga, bikaba ngombwa yuko ubidownloadinga muri audio. Ngaho nguko rero nuko nguko wabasha guhendukirwa no kudownloadinga amafilime, imiziki mu buryo butaguhenze, kandi koko waba wibereye mu rugo ufite MB nkeya ntibikubuze kuba wabasha kudownloadinga ikiganiro ukacyumva witurije udahendewe. Ndakubwiye ngo rero niba utarakora subscribe, kora subscribe, ukore ku nzogera iri ku ruhande kugira ngo utazajya ubasha gucikwa ibiganiro bindi tuzagenda tubagezaho. Kandi ikindi ntugende udakoze comment, ntugende udakoze ikintu cyari cyo cyose wabasha kutwunganira cyangwa se kuduha igitekerezo cyangwa se ibintu wifuza yuko twazakugezaho mu biganiro bikurikira, haba mu buryo runaka cyangwa se ushaka kutugira inama cyangwa se ushaka kugira ikindi kintu nawe wifuza. Ngaho nguko rero ni Menya Vuba TV, turabakunda cyane, naho ubutaha.